Ubushize twari twaje imbokoboko kubera ko ubwa mbere twari tuje kubasura mukoramo nta kibazo kubora ubwanyu se kuramo rwose koramo koramo ye ngayo nguko uko ubwo butumwa n'ubwanyu no kugira ngo mujyane umwana kwa muganga mumuvuze nicyo kiri imbere y'ibindi byose yego namara gukira hagize agasaguka kabafasha gusunika iminsi cyane rwose igihe uburi kugenda mu nzira ugahura n'umuntu ukabona gutambutseho cyangwa se rimwe na rimwe agashaka ko yaca ku ruhande kugira ngo mudahura akenshi iyo bigenze bityo ugenda umwibazaho cyane nyamara wenda wasanga bo bari bwo buryo bwe cyangwa se afite indi mpamvu ituma ashaka ko mu mahoro ye ari uko byagenda jya umubabarira nawe bishobora kukubaho Ako nagaseke nitwa Innocent Valentin. Muhirwa wa muringa wewe witwa nde? Ngushimiye cyane kubukunda Afrimax TV. Kakazi kenshi kandi gakomeye dufitiye umwaka dukomeza kugenda tugakora dusura babantu batandukanye babahe no mu buzima butandukanye. Uyu munsi twagarutse ni mu karere ka Nyamagabe aho twari twabasuye ubushize uyu muryango ufite umwana warwaye kanseri yo kwijosi. Byabaye ngombwa ko tugaruka kubasura no kugira ngo tubabwire ubutumwa bwiza mwabadutumyeho mugira amahoro none mahoro nayandi mwakongera mukibutsa amazina bakurikira Afrimax nitwa Jarimana Emmanuel yego yo mu karere ka Nyamagabe ukaburi se wa Alphonse ari Alphonse ni umwana wanjye ni papa yego mugira amahoro mama mugira amahoro yego nitwa Mukamana Patrice yego ehe turagira ngo tubanze tugaruke ku mibereho y'uyu mwana Alphonse bimeze gute kugeza ubu ngubu Alphonse araho nyine twamujyanye kwa muganga ku bitaro bya Kigeme baduha imiti nyine yo kujya tumwogereza n'iyanywa twahamaze ibyumweru bibiri bigeze biba ngombwa ko tuba tumuzanye muhira imiti barayiduhaye nyine ubu turi kuyimuhera mu rugo ariko rero harimo impinduka umufashe aze guhora kugira ngo tuganire neza dukurikije uko tubona ubushize byari bimeze nuko bimeze ubu ubona hari harumutse byibura iki gisebe kiri kumuka ntabwo kikimeze nkuko mbere byari bimeze kiriho kirumuka ku mpande kiriho kirahera ku mpande cyumuka nyine byibuze umuntu abona hari impinduka iza gahoro gahoro yego mama niwe wari umurwaje kwa muganga bakubwiye ko bashobora kuza mubaga kiriya gisebe kika wenda hagasigara inkovu yacyo cyangwa hari ukundi bakubwiye bazamwitaho Mire amete turi gushyiraho yo kumutsa gusa Mire ine batubwi ntakundi twahamagaye muganga w'ikanombe na butaro saka tubyanga ngo tugume ku kigeme araho bamufashiriza bamufashe nyine ngo yaragerageje ngo namufashiriza aho nga kuva mwava kwa muganga muri kubona se hari izindi mpinduka biri gutanga byibura ya nta zindi nyine umwana mbere uko twamujyanye ameze ntabwo ari kwameza iyo miti baduhaye yaramufashije ntiyasinziraga byaregesere cyangwa gifite umwuka mubi ubu ngubu kirafite umwuka mwiza ntabwo kikinuka nk'uko cyanukaga twiganyaga kwinjira hano twari turi mu nzu kumvaga hanuka ariko ubu ngubu nta kibazo nukuri reka duhere kuri papa w'umwana kuva tubasura ubushize mwatanze nimero ya telefone si hari abantu babahamagaye barabasura
babarangira se abo mwavuriza umwana byagenze bite bamwe baraduhamagaye n'abadusuye ubwo rero batubwira yuko bagiye harimo bagiye kujya bakora ubuvugizi kugira ngo wenda habe habandika umudogiteri wavura uwo mwana ati niba ngombwa ati no hanze bya umwana yajyayo ariko akavurwa gakire ibyo rero ni kufatanya bw'abantu nyine inshuti n'abavandimwe nk'uko nabagira neza nyine ni byiza rwose nyuma y'ibyo rero natwe hari abandi badutumye ngo tuzabagereho tubasure tuzabagereho rwose ubushize twari twaje imbokoboko kubera ko ari ubwa mbere twari tuje kubasura ariko uyu munsi ni uko byagenze mama nuca bugufi saruvanse ntari burire okay ntacyo dore ubu butumwa ni ubwanyu mukoramo nta kibazo kubara ubwanyu se kuramo rwose koramo ye ngayo nguko ubwo butumwa ni ubwanyu igeza hejuru gutya kuko bariya bose bari kubureba babigizemo uruhare mu buryo bumwe cyangwa ubundi bituma baterateranya uwaduke bibyara ikingiki ni ukuri sinzi rero ukuntu mubyakiriye tubyakiriye neza cyane aba bantu ndetse umutima bakoresheje imana ibahe umugisha isubize aho bakuye ndetse ku bwanjye birandenze ni ukuri uko byagenda kose imana ibahe umugisha yongere ibahe umugisha isubize aho bakuye rwose ni ukuri mama ugereranyije ukoresheje ijisho ayo mafaranga uri kubona arangahe ndi kubona ari nka miliyoni nk'ebyiri n'igice uri kubona ari zingahe rata ndabona ari nk'eshatu izi miliyoni ni eshatu ubu iyi ni miliyoni imwe iyi ni indi miliyoni iyi ni indi miliyoni yego aya mafaranga rero yatanzwe n'abagira neza batandukanye mutazi ntitazi pe ariko bababonye kuri Afrimax baravuga bati uyu mwana reka tumutabare ni ukugira ngo mujyane umwana kwa muganga mumuvuze nicyo kiri imbere y'ibindi byose namara gukira hagize agasaguka kabafasha gusunika iminsi cyane rwose ndetse nuko wa mugani ubushobozi burabundi twagiye no kubashimira twatega nk'uko namwe mwateze mukaza twayagushimira abantu babigenje guhika kuko ibingibi abantu babikoze ni abantu bafite umutima nama imana ikabakomanga ati murebe uyu muntu mwongere mubashimire ijana ku ijana yego ariko ubundi reka wenda tuniganirire mu busanzwe amafaranga menshi yawe bwawe adafite ikibazo atari mu ideni wigeze utunga nangahe ukoraho gutyo nangahe ntabwo nigeze ndenza byibuze ibihumbi ijana nabwo rimwe mu mwaka ukiri umusore cyangwa wari umaze kurwubaka nari maze kurwubaka yaraturutse he nabwo ni ukugenda niba wenda mfite nk'akantu noroye nk'akaguruwe nk'aka naba nakagurishije ayo mafaranga akaba ariho aturuka niba tubwana tubiri nkagurisha kubonekamo yewe nuko mama wenda hari igihe kera mu bukumi bwawe wagiraga gutyo ukagira nk'akantu wiharika hari ukuntu ababyeyi bavuga bati kariya karimo uzaho gahingemo twaka nawe amafaranga wigeze utunga wowe menshi nawe ngahe ntunga nk'ibihumbi magana abiri nka magana abiri ntabwo wari wihagazeho uri umukobwa umukobwa ni ukuri kubona ibyo bihumbi inahangaha ngira ngo ntabwo bisanzwe cyane igihe umuntu ahinga nk'utwaka nyine akayakuramo n'udutungo yoroye akajya no mu kimena yego amafaranga akayabona none miliyoni eshatu zigize gutya zivuye mu ijoro zibituye mu kiganza ngo pi
ubyakiriye gute we ku ruhande rwawe ndishimye cyane ubu ndanezerewe ufite icyiza yuko no umwana azakira abagira neza imana ibaho umugisha barakoze cyane kwa muganga bari bakubwiye ko ubushobozi bukenewe kugira ngo umwana avurwe bwababungana iki nshaka ngo nyine nkenye nka miliyoni nkenye nkenye none eshatu dore ngizi zirabonetse abagira neza ejo uzajya kubona ubone n'undi nawe wagize gutya ati ntanjye nuko nari nshobojwe nyine kizere nakibonye uko umwana ashobora gukira nukuri barakoze abagira neza barakoze cyane barakoze imana ibahe umugisha namwe muzabashimire nange ndakomeza mbashimire bari no kukubona natwe ntawe tuzahurira nabo ubu batubona gutya ariko mu by'ukuri nabo aho bari barabona ko imirimo y'amaboko yabo hari umusaruro igiye gutanga Barakoze cyane narahiranye n'agahinda kubera ikibazo cy'uyu mwana none ubu ndishimye ndanezerewe cyane umwana rero muri kubibona gute murabahikiye icyizere ni ukuri mukurikije ubushobozi bwari bukenewe kugira ngo umwana avurwe n'ubumaze kuboneka kugeza ubu umwana dukurikije ubushobozi twadukeneye n'ubumaze kuboneka dufite icyizere ko umwana agomba gukira agomba kubona umuganga umuvura agakira kandi noneho turashimira n'aba bantu bakoze iki gikorwa iyi ni inkunga ikomeye cyane ibona umuntu utazi nawe atakuzi akita ku buzima bwawe akita ku buzima bw'umwana ni igikorwa gikomeye cyane cy'urukundo ndetse sinabona uko mbivuga yewe gusa birandenze ariko uko byagenda kose ndabashimira ijana ku ijana ndabashimira rwose iki ni igikorwa gikomeye cyane ngiye ntare gushobora ubwanjye ngo mvuge ngo nakigondere noneho rero ubu bushobozi bumaze kuboneka ubu gahunda yo gusubira kwa muganga kuvuza umwana muyishyize ryari ku buryo rwose natwe turashaka ko tuzagaruka dusanga hari indi mpinduka nziza kurenza uko bimeze ubu ngubu yabonetse gahunda yo gusubira kwa muganga tugiye kwitegura muri iki cyumweru gitaha tugiye gukurikira ubundi rero dusubire kwa muganga ubushobozi bwo bwabonetse nta kibazo yego ibyo rwose ni mu byihutirwa no kujya kwa muganga nicyo cya mbere cyihutirwa ubuzima bw'umwana bukitabwaho harya aho bari kumukurikirana ni hehe ni Kanombe bari batwohereje ku kigeme ngo nibo badukurikirana ngo baduhe imiti nyine yanywa niyo dusiga ku gisebe n'uburibwe bugabanuke no kuhakamura nyine ni byiza mu by'ukuri twizeye cyane ko hari icyo bizatanga cyane rwose ubu nanjye mfite icyizere nizeye ko hari icyo bizatanga kuko burya iyo ubushobozi bwabonetse biba bisigaye bishyira mu maboko y'imana nayo igakora ibyayo mu bushake bwayo igakora akazi kayo noneho rero hari tugana ku musozo hari abantu bagifite umutima urumva ubushobozi bukenewe muri rusange kugira ngo umwana avurwe ni miliyoni enye nk'uko mutubwiye hari hamaze kuboneka izo ngizo eshatu n'abagira neza baracyitanga hari benshi bakivuga bati natwe uyu mwana reka tugire icyo dukoraho nimero ya telefone murayibuka mama yegera hino yegera hino rwose ya nimero uyivuge kugira ngo wa muntu ugifite icyo yagufasha nawe rwose abone aho yanyura 0 7 8 96 97 5 wayisubiramo 0 7 8 94 96 97 5 hanyuma rero icyo twabagiraho nk'inama kugira ngo burya amafaranga kuyabika mu nzu ntabwo bijya biba byiza ni ukujya kuri banki
ukafungura konti mukayabikaho ku buryo aho waba uri hose wavuga uti hakenewe ukanyaruka cyangwa ugatuma umuntu umutware wawe akaba yagera kuri banki akazana akenewe ntimuyabike mu nzu mufite konti biroroshye aho biroroshye rwose ni uguhita mujyayo mujyayo mushyireho rwose uko bimeze hanyuma mu gihe hari icyakenewe mukanyaruka mukarebaho nuko hanyuma muvuze umwana naramuka rwose agize izindi mpinduka izo arizo zose n'ubundi nimero zacu muzatubwira murazifite ubundi mutubwire tuzi dushimire imana nukuri nuko rero turabashimiye kandi mukomeze mwihangane namwe murakoze kandi mwakoze n'umuvugizi rwose namwe ndabashimiye ndabashimiye pe kubona umuntu aza akareba ikibazo cyawe akavuga atereka ngo nkuvugire bigende gutya umugiraneza wese akabibona akavuga atereka nitange buriya ni urukundo muba mufite muri mwebwe mufatanyije n'aba abafatanyabikorwa nuko rwose murakoze gushima inshuti bakunzi ba Afrimax TV reka nsoreze ahangaha ariko n'ubundi mbashimira cyane ukuntu mudahwema kugira icyo mukora ku nkuru zacu tuba twakoze cyane cyane mufasha abababaye ndabashimiye mwese aho mukura ntimukabure ibyo mutanga n'ibyo mutunga Imana izajya ihasubiza ikubye kabiri ndabashimiye wibuke kandi ugende ukoze subscribe aho ngaho imbere yawe mu ibara ritukura niba bikiri mu ibara ritukura hari byinshi bijya bigucika uwa kandi hamwe no kunzogera iraho ku ruhande kugira ngo byose bijye bikugeraho ku gihe nitwa Innocent Valentin Muhirwa Muringa Imana y'u Rwanda ihorana namwe.